reka rero twerekeze ku mugabane w'uburayi nk'uko nawe utangiye ubibona muri ayo mashusho mato ni amashusho agaragaza nyakubahwa perezida paul kagame wamaze gukandagira ku mugabane w'uburayi by'umwihariko aha akaba yabanje mu gihugu cy'ubudage mu ntara yari n'iparatinini aho yahuye na bamwe mu bayobozi bayo tugiye kuba tugaruka rero muri ino nkuru yacu ku buryo bwimbitse ariko nkwibutse ko mu mugoroba wo ku munsi w'ejo ni na perezida w'igihugu cy'u burundi evariste ndayishimiye yafashe indege nayo imwerekeza ku mugabane w'uburayi aba bayobozi bombi rero bakaba bitabiriye inama y'ubumwe bw'uburayi n'ibihugu bigize ubumwe bw'uburayi ndetse n'ubumwe bw'afurika inama iteganyijwe kuba kuva ku munsi w'ejo kugera ku munsi w'ejo bundi tariki cumi n'umunani z'uku kwezi biteganyijwe ko kandi nk'uko twagiye tubigarukaho ku makuru yacu amakuru yacu atandukanye ko abayobozi bombi bashobora guhura ndetse bakagirana ibiganiro byiza bigaruka ku mubano w'ibihugu byombi amakuru turaza gukomeza kubakurikiranira kandi tukaza kuyabagerezaho ku reka tubanze tugaruke nyirizina kuri iyi nkuru igaruka ku ruzinduko rwanya kuba perezida wa paul kagame yagiriye mu gihugu cy'ubudage dore ko yagiranye ibiganiro byihariye na marudreya uyobora intara ya reni paratin ni perezida w'u rwanda paul kagame yahuye na minisitiri akaba na perezida w'intara ya reni paratin yo mu budage marudreya kuri uyu wa cumi na gatanu gashyana ari bibiri na makumyabiri na kabiri aho rero bitabiriye inama ihuza umuryango w'ubumwe bw'uburayi n'ubumwe bwa afurika yunzu ubumwe iyi nama y'iminsi ibiri iteganyijwe gutangira kuri uyuwa cumi na karindwi kugera kuwa cumi n'umunani gashya nari ibihumbi ibiri na makumyabiri na kabiri ikaba izitabirwa n'abakuru b'ibihugu iburuseli mu bubirigi Mugorova, fariste, ni ku munsi wejo nimugoroba mu gihugu cy'uburundi perezida evariste ndayishimiye n'itsinda rye nabo bakaba barahagurutse ku kibuga mpuzamahanga cy'ibujumbura berekeza i buruseli marudurea yaherukaga kugirira uruzinduko hano mu gihugu cy'u rwanda mu mwaka wa cumi n'umunani akaba yaraherekejwe n'itsinda ry'abagera kuri mirongo itatu n'umwe icyo gihe yagiranye ibiganiro na perezida paul kagame ku ngingo zirimo kwagura umubano n'ibindi bitandukanye ni muri ibyo biganiro rero hanzuwemo ko imikoranire igezwa mu rwego rw'imiyoborere iterambere ry'ishoramari ndetse no kuzamura ubukungu binyuze mu guhererekanya inararibonye ribonye ni muri uwo mwaka kandi uturere dutanu tw'u rwanda turimo ngoma gisagara karongi nyamagabe ndetse na ruhango twasinye amasezerano n'imikoranire n'imijyi itanu yo mu budage perezidansi y'u rwanda binyujije ku rukuta rwa ya twitter yatangaje ko aba bombi bagiranye ibiganiro uh, byiza ngo kandi byibanze ku mubano mwiza umaze imyaka mirongo ine yose hagati y'iyo ntara n'u rwanda n'ubufatanye mu nzego zirimo uburezi ubuzima ubukungu ndetse n'izindi u rwanda rwari ruherutse gushyira umukono ku masezerano y'ubufatanye na rini paratini bugamije guteza imbere urwego rw'ubuhinzi bwifashisha ikoranabuhanga n'ubuhinzi bw'imizabibu n'amasezerano yashyizweho umukono mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda u rwanda rwari ruhagarariwe icyo gihe na minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi Dr Mukeshimana girardine ni mu gihe ku rundi ruhande hari minisitiri ushinzwe ubucuruzi ubwikorezi n'ubuhinzi mu ntara y'ari n'iparatini dr volka wising ni mbere ya ariko ubwo hizihizwaga imyaka mirongo itatu bw'impande zombi hari mu mwaka w'ihumbi na cumi byavugwaga ko kuvarini paratini itangiye gufatanya uh, n'igihugu cy'u rwanda mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kabiri ngo yari maze gutanga asaga miliyoni uh, ijana zose z'amayero zinyuze mu mishinga y'iterambere ubu rero tuvugana igihe ari uko nyakubawa perezida paul kagame ari ku mugabane w'uburayi ni ku munsi w'ejo yahereye mu budage bw'iyahuraga ndetse akanagirana ibiganiro na maru dureya uyobora intara ya reni paratinisi ibiganiro byonyine ahubwo byanarangiye abayobozi banashyize umukono no kuri amwe mu masezerano ni mbere gato yo kwitabira iyi nama ikomeye cyane iteganyijwe gutangira ku munsi w'ejo y'ubumwe bw'uburayi n'ubumwe bwa afurika yunze ubumwe ikindi gihari ni uko perezida w'u Burundi nawe ku mugoroba ku munsi w'ejo yafashe rutemikere n'itsinda ayoboye ry'abasaga mirongo itatu berekeza ku mugabane w'uburayi ibibaye inyuma y'imyaka umunani yose ese perezida w'u rwanda arahura na perezida w’u Burundi nk'uko biteganyijwe ayo makuru yose turaza kuyakugezaho kure. reka dukomeze tugaruka kuri iyi nkuru ivuga ko perezida w’u Burundi nawe yafashe rutemikirere yerekeza ku mugabane w'uburayi aba mu micungararo ihuze u rwanda n'uburundi ku ruhande rw'u rwanda batangarije radiyo yanyu ijwi ry'amerika ko inyota yo gusubira kugenderanira n'abarundi inyuma y'imyaka yababa indwi imigenderanire y'ivyo bihugu bibiri yarahagaze ari nyinshi cane ku mupaka wa muzanze ur mu bugesera mu rwanda ijwi ry'amerika ryaharungitse umugenzi wacu erik bagiriwubusa mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri ubwo twageraga ku mupaka wa munzenze mu bugesera twahusanze urinzwe n'inkeragutabara ku ruhande rw'u rwanda bwana woswaridi nta muhanga umwe mu baharinda yatubwiye ko nta munyarwanda wemerewe kuhatambuka yambuka mu baturanyi cyo kimwe nuko nta murundi wahatambuka na cyane ko amayira amwe n'amwe yatangiye gusibangana gusa mu buryo bw'imboneka rimwe hari abarundi bashaka kuhambukira bikaba ngombwa ko babasubiza inyuma iyo yajya atorongera nyine itumushyikiriza ubuyobozi bukamucana duane bakamusubiza bene nkabimenya ukwezi mushobora kubona nk'abangayi se bameze gutyo bambutse muri ubwo buryo mu gihe ashobora gushyiramo amezi abiri turabona ni umwe ukabona umugore uvuye i kigali ari itumbukije ngo atashye burundu ukabona umusore wari wari atorongera i kigali aratashye reka ikamucana duane nkanyubane uganiriye n'abanyarwanda bakoreshaga uyu mupaka wo ku munzenze hafi ya bose bumvise ubutumwa bwa vuba bw'ubutegetsi bwabo bahuriza ku kuba banyotewe no kongera kugenderanira n'abaturanyi bo mu burundi bwana anacre nyagahakwana mugenzi we bwana jean claude mubera nabasanze bari kubagara amasaka n'amashu ku munzenze ku bwabo basanga gufungura imipaka bafungura byatangira nk'uko nk'uko byari bisanzwe icyo cyane ni iki twari bibatindiyeb sinahengeye nyine kandi ntiwagera ku isantere ku mugenzi ukabaza buri wese arafite inyota buri wese afite inyota rwose godanse mukandutiye nawe ni umukecuru w'imyaka mirongo inani n'itandatu atewe ishavu no kuba yarabaye muri komine busoni ariko kugeza ubu atemerewe kuhasura abavandimwe be usibye nanjye utagira amaguru n'abandi bose uhareba nk'uko ushyize amafaranga igihumbi cyangwa ibihumbi icumi imbwa yayareba ntiyigendera rwose nta kibazo ufite niko mureba mu Burundi rero ntubwiye ko nubwo nakanura agacuka kagiye gakeka kareba igiti cyawe kandi narahabaye ubuzima si ubwo ngo akagumye baguma ko impuguke mu by'ubukungu zikemeza ko kuba imyaka igera muri itandatu yihiritse ibihugu byombi bitabaye neza byarasangiye ibihombo bwana kaneze yose ibihe ko intambwe iriho yo kuzahura imibano itanga icyizere iyo minisitiri w'ububanyi n'amahanga ajyayo bakaganira neza abasirikare bakajya ku ruhande rwabo bakavugana neza noneho na perezida ubwo akabyivugira buriya nibya bindi bavuga ngo ambatagiye kubyara amavute ahasigaye kuyacunda neza ahasigaye ibintu bigatungana bwana bihira akongeraho ko igihe imipaka yaramuka ifunguwe ku rwanda n'uburundi bishobora gufata ikindi gihe kugira ngo ibintu byongere bisubire ku muvuduko byariho mbere ubushyuhe ntabwo bwahita buzamuka uzarebe n'amazi wayatetse agashyuhe akanaba urubindi iyo yabaye urubindi akaza guhora kugira ngo uzashyushye bigufate igihe kingana no gushyushya ya mbere kuko ubushyuhe buba bwarashyizemo natwe rero ubushyuhe buzaza ariko hose ngo ni mu mezi abiri ni mu mezi atanu ariko ugereranyije nka nyuma y'umwaka ubushyuhe buzagaruka rwose kuko iyo urebye abanyarwanda n'abarundi rubanda rugufi rwo rugakomeza kwifuza ko abategetsi b'ibihugu byombi bakumva ugutakamba kwarwo nizera y'ukungu kuba mwigoye mukava mu rwego rwo hejuru mukagenda ahangaha mu gihe kutubera intumwa mugenda mugaragaza ibyifuza abaturage bo mu murenge wa ka Bugesera bafite mu mupaka w'u rwanda ni urunyubako nyubako nyubako nyuma tukagendera ni ijana ku ijana nabo bafite inyota kuba kuba bakunyakandagira hano mu rwanda dufatiye ku makuru twabatangarije mu bihe bitandukanye ibihugu by'urwanda n'uburundi byakunze guhahirana cyane mu biribwa n'ibinyobwa byiganjemo ibishyimbo ibiray imbuto amata n'ibindi nitwabashije kubona imibare ya nyayo igaragaza ibihombo kuri buri gihugu nyuma y'igihe gishize imigenderaniri zambye gusa imibare iherukaa ministeri y'inganda n'ubucuruzi mu rwanda mu bihubiriacmi agatandatu ko na mbere y'uko Burundi bufunga imipaka urwanda rwaramaze guhomba mirongo ine ku by'ibicuruzwa rwoherezaga mu burundi ku itariki yamunaniza uko ukwezi nibwo perezida w'u rwanda paul kagame yongeye gutangariza abaturarwanda ko mu bihe y’isi bya vuba imigenderanire hagati y'u rwanda n'uburundi yaba igiye gusubira uko yahoze perezida kagame yabitangaje amaze kwakira indahiro z'abategetsi bashya muri guverinoma ari intambwe yagenda iterwa bishimishije ngira ngo mu bihe biri imbere mu uraza kugenda urushaho kuba mwiza n'abarundi n'abanyarwanda abani uko bikwiriye uko byari bisanzwe n'ubundi iri ni ijambo ryongeye kurema mu baturarwanda batari bake cyane abaturiyye mipaka ibahuza n'uburundi aho ijwi rya amerika yageze ni mu murenge wa kamabuye mu karere ka bugesera mu burasirazuba bw'u rwanda aha hari umupaka muto wa mu nzenze abaturage b'ibihugu byombi bakoreshaga nk'inzira y'ibusamo guhana imbiba na komine busso mu ntara ya kirundo mu burundi ku ruhande rw'uburundi perezida valise ndayishimiye nawe ubwo yakiraga minisitiri w'intebe w'u rwanda bwa eduard ngirente mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe uburundi bwizihiza umunsi w'ubwigenge ku nshuro ya mirongo itanu n'icyenda ubwo bwitabiriye yabubonye nk'intambwe idasanzwe hariho igitabo twari tumaze imyaka twandika uburundi n'u rwanda turizeye yuko ubu tugira tugisome kugira ngo dutangure igice gishyashya turindwi yuko rero ibyakira turiko turabisozera ibishasha bigira bisike nibutse ko intandararimvo za politiki zakomotse ku yindi manda ya nyakwigendera petero nkuru nziza wategekaga uburundi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu uburundi bwashinje u rwanda mu buryo butaziguye n'ubuziguye gushyigikira bashatse guhirika ubutegetsi bwa perezida nkuru nziza ibirega urwanda rwamaganiye kure ikiriho ku bihugu byombi rubanda ntirubura gukomeza guhanga amaso ku mipaka yaruhuzagana cyane ko rwamye rusangira akabisi n'agahiyebbusajwi ryaamerika ku munzenze ku mupaka w'u rwanda n'uburundi